twatangiye tugiye gukomeza kujya ku kindi kizame mbazaniye tubazana ikindi kizame ariko muri kumwe na mwari mujepi nk'ibisanzwe iki nacyo gikozwe vuba kirimo imamo irakorwa icyambere kiravuga ngo iyo umuhanda ugabanijwemo ibisate bibiri kandi ukaba ugendwamo mu byerekezo byombi umuyobozi abujijwe a kugendera mu gisate kiburyo b kunyuranaho c kugendera mu gisate kibumoso d ibisubizo byose n'ukuri umuhanda uganjemo ibisate bibiri uragendwa mu byerekezo byombi kandi umuyobozi ugenda mu muhanda agomba kugendesha inyabiziga atwaye ku ruhande rwe rw'iburyo wevuze ngo nimba ari mu byerekezo byombi uragendera iburyo bwawe nuri yuza ibumoso bwawe ni iburyo bwe ubwo rero ugendeye ibumoso bwawe waba usatire wa wundi ugatuma mwagongana ubwo rero igisubizo hano ni se icyo umuyobozi abujijwe ni ukugendera mu gisate cy'ibumoso ariko bavuze ngo umuyobozi agomba kugendera iburyo ariko batubaje icyo abujijwe ubwo ni se kabiri igice cy'inzira nyabagendwa kigarukira ku mirongo ibiri yera icagaguye kandi ifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza kibari a inzira y'abanyamaguru b agahanda k'amagare c a na b ni ibisubizo by'ukuri d nta gisubizo cy'ukuri kirimo hano ubundi umuhanda ni w'ibinyabiziga agahanda na hamagara nyuru inzira akayira cyangwa inzira akayira na habanyamaguru banyuru hano batubaje rero ya mirongo ibiri icagaguye ifite ubugari budahagije igarukira ku gisate cy'inzira nyabagendwa bivuze ngo igisate cy'umuhanda kimwe ku muhanda ni igice cyangwa ibice by'inzira nyabagendwa rero igice kigarukira igice cy'inzira nyabagendwa cy'icyo igice kigarukira kuri ya mirongo ibiri icagaguye iyo mirongo ibiri rero ivuga gahanda k'amagare cyangwa se hanyurwa n'ibinyamitende mu ndamagaye n'ibinyamitende ni kimwe ubwo igisubizo hano ni Ben muri ibi byapa ni ubuhe bwoko bw'ibyapa bitegeka byo mu muhanda C A ibiri mu ishusho y'uruziga n'umuzenguruko w'umuhondo B ibiri mu ishusho ya mpande eshatu n'umuzenguruko mu ibara ry'ubururu C ibiri mu ishusho y'ingasire n'umuzenguruko mu ibara ry'ubururu D ibiri mu ishusho ya mpande enye zingana n'ubuso bw'ubururu hano rero duhita tubanza tukareba kaba ngo ubundi baravuga igazeti iravuga ngo ibyapa byereka abagenda ibyabajwe cyangwa bategetswe muri make ibyapa bibuza n'ibitegeka bimeze nk'ingasire iyo ngasire izengurutswe n'ibara ritukura ubuso bukera mu gihe icyapa kibuza uretse ibibuza guhagara umwanya muto n'umunini bifitiye ubuso bw'ubururu bakavuga ngo iyo ngasire izagira ibara ry'ubururu mu gihe icyapa gitegeka kandi hano batubajije ibitegeka ubwo hano bavuze ngo ibiri mu ishusho y'ingasire n'umuzenguruko mu ibara ry'ubururu ubwo igisubizo ni se ntago bigeze bavuga ngo iyo ngasire igira umuzenguruko cyangwa ubuso ya bavuze ngo iyo ngasire izagira ibara ry'ubururu ubwo nyine wabo umuzenguruko wabo ubuso byose ni ubururu ubwo igisubizo hano ni se kane ibyapa bibuza n'ibitegeka bikurikizwa gusa a mu masangano b mu bimenyetso bimurika c a na b ni ibisubizo by'ukuri d nta gisubizo cy'ukuri kirimo ubundi gazeti iravuga ngo ibyapa bibuza n'ibitegeka bikurikizwa gusa mu gice cy'inzira nyabagendwa kiri hagati y'aho bishinze n'inkoma ikurikiyeho ku ruhande rw'inzira bishinzeho cyabiteyeho bivuze ko ibi byapa bikurikizwa kuva aho biri ntabwo uzajya ukurikiza ukikibona ahubwo uzabikurikiza kuva aho bishinze n'inyuma yabyo niyo mpamvu rero nta gisubizo cy'ukuri kirimo gatanu amatara ndanga cyerekezo agomba kugaragara n'ijoro igihe ijuru rikeye mu ntera nibura ya a metero ijana b metero magana abiri c metero ijana mirongo itanu d metero magana abiri mirongo itanu ubundi amatara ndanga cyerekezo agomba kugaragara navuze ko ubundi hari amatara amurika bivuze ngo arabonesha hakaba n'amatara agaragarira cyangwa se aranga bivuze ngo yo azagaragarira ni ahantu wowe uzayabonera
ntahantu nagora ahantu uzacana ngo ubone oya nahantu uzayabonera wowe aho zaburi naho ricanigwe niyo mpamvu ngo agaragarira abonekera ntagabonesha abonekera agaragara muri metero 150 ninjoro ku manywa 20 hano batubwiye rero ninjoro igijuru cyeye ni muri metero 150 igisubizo ni c icyapa cyerekana ko bibujijwe kuvuza amahoni kirangwa a ishusho y'ingasire ubuso bw'ubururu ikirango cy'umukara b ishusho y'ingasire ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara c ishusho y'ingasire ubuso bw'umweru n'ikirango ubuso bw'umweru n'ikirango cy'umukara c ishusho y'ingasire ubuso bw'umweru n'ikirango cy'umukara hano igisubizo ni c ni ishusho y'ingasire kuko ni bibuza kwavuze ngo icyapa cyerekana ko bibujwe kuvuza amaho ni bibuza ishusho y'ingasire ubuso bw'umweru kigira ubuso bwera n'ikirango cy'umukara igisubizo ni se karindwi ibyapa biburira nibyo gutambuka mbere birango a ishusho mpande eshatu mwibara ritukura ubuso bwera n'ikirango mwibara ry'umukara b ishusho mpande eshatu umuzenguruko mwibara ritukura ubuso bw'ubururu n'ikirango mwibara ry'umukara c ishusho y'uruziga mwibara ritukura ubuso bw'ubururu n'ikirango mwibara ry'umukara d ishusho y'uruziga mwibara ritukura ubuso bwera n'ikirango mwibara ry'umukara hano turabanza tukamenya ngo ibyapa biburira nibyo gutambuka mbere bimeze nka mpande eshatu ndinganire ifite umuzenguruko utukura ubuso umweru n'ikirango cy'umukara ubwo hano rero hano ikisubizo ni iki ni a iravuga ngo ishusho mpande eshatu yego niyo mwibara ritukura yego niwo wa muzenguruko ubuso bwera ubuso n'umweru nibyo n'ikirango mwibara ry'umukara igisubizo ni a umunani utugarura rumuri turi ku ruhande rw'imbere rw'ikinyabiziga tugomba gusa a n'umuhondo batubwiye tw'imbere b n'umutuku c n'umweru d ubururu igazeti iravuga ngo utugarura rumuri turi imbere y'ikinyabiziga tugomba gusa n'umweru utw'inyuma umutuku nutwo mu mbavu muhondo cyangwa icunga rishije impamvu ni iyi nuko igazeti ivuga ngo amatara y'ikinyabiziga agomba kuba ateye ku buryo ntatara cyakagarumuri bitukura bigaragara imbere nanone ntatara cyakagarumuri byera cyangwa by'umuhondo bigaragara inyuma uretse ayo gusubira inyuma naranga icyerekezo ubwo rero batubajije utw'imbere ni umweru kuko batubwiye ko nta mutuku wajya imbere ubwo rero ni umweru icyenda umuyobozi w'ikinyabiziga ubonye ko hari undi umukurikiye ushaka kumunyuraho agomba gukora ibi bikurikira a kwegera uruhande rw'iburyo bw'umuhanda b kongera umuvuduko c guhagarara d a na c ni ibisubizo by'ukuri ubundi tubona ko umuyobozi ugenda mu muhanda agendera ku ruhe ruhande na kigazeti tubwira nyine agendera ku ruhande rw'iburyo nimba rero abonye hari ugiye kumunyuraho arimo aramusaba inzira niyo mpamvu acana ndanga cyerekezo y'ibumoso nawe rero iyo uyimuhaye ucana y'iburyo ubwo bivuze ngo wegereye nyine iburyo ku nkombe y'iburyo ubwo wegereye iburyo igisubizo ni a hanyuma icyacumi ikinyabiziga kigendeshwa na moteri n'ikinyabiziga gikuruwe n'inyamaswa ntibishobora gukurura a ibinyabiziga birenze kimwe b ibinyabiziga bipakiye birenze bibiri c ibinyabiziga birenze bibiri d b na c ni ibyo bisubizo by'ukuri igazeti iravuga ngo ikinyabiziga kigendeshwa na moteri n'ikinyabiziga gikuruwe n'inyamaswa ntibishobora gukurura ibinyabiziga birenze bibiri ubwo hano igisubizo ni c birenze bibiri kuko kereka iyi c idahari igisubizo cyaba b
ariko mu gihe hari nibirenze bibiri kuko ivuze ngo birenze bibiri byaba bipakiye bya bidapakiye byose byisangamo ariko kitarimo ubwo nyine igisubizo cyaba ibinyabiziga bipakiye birenze bibiri ubwo rero se irahari ibivuga byose nta gisubizo nta kibazo gihari igisubizo ni se aha 11 umubare w'abagenzi bemerewe kutwarwa mu kinyabiziga wanditswe mu a icyemezo cy'iyandikwa ry'ibinyabiziga b inyemeza bwishyu y'umusoro c ubwishingizi d ibisubizo byose ni ukuri hano rero twibaza gute ubundi gaza turavuga ngo iyandikwa ry'ibinyabiziga nyine rimenyeshwa ibiro by'imisoro biherekezwa rero kwandikwa bw'inyabiziga biherekezwa ni icyemezo cy'uwayikoze cyangwa ayicuruje cya cyemezo kigaragaza ingeri umubare w'ubwoko umwaka cyakoremo umubare w'abagenzi ubwo reka turekeraho kuri aho umubare w'abagenzi byo birumvikana ariko nanone nyirizina gishobora kuza ari tubare nka dubure kabine dubure kabine ishobora kuzayo urumva ko itwara abantu inyuma nta bantu barimo ariko rero iyo ushatse ubwishingizi bw'abantu ufasha ubwishingizi bw'abantu ushobora gushyira inyuma muri karisoro igazeti irabivuga ushobora gufata gushyira abantu muri karisoro ko ufite uburenganzira ufite bwa bwishingizi niyo mpamvu hano iki kibazo cya 11 ari seyo ibivuga neza nyine nibivuga ubwishingizi umubare w'abagenzi batwarwa mu kinyabiziga ugomba kuba wanditswe mu bwishingizi mbere na mbere yego n'ikinyabiziga nibyo kuko bavanga umuntu yemere gutwara undi muntu akurikije amabwiriza y'uwayikoze ikinyabiziga umuyobozi w'ikinyabiziga yemere gutwara undi muntu akurikije amabwiriza y'uwagikoze yego bivuze kutazatwara umubare urenze uwuri kuri za ntebe zo wakoze ikinyabiziga yashyizemo ariko rero igisubizo hano ni se umubare w'abagenzi batwarwa mu kinyabiziga wanditswe mu bwishingizi hanyuma 12 umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki igihe ageze kukazamuka gashinze cyane yakora iki igihe ageze kukazamuka gashinze cyane aha a umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko akaguma ku ruhande rw'iburyo yirinda ibyago b gukandagira ikirenge cya ambriyaje no kuvuza ihoni ryo gukumenyesha oya aha se kugumana umuvuduko n'icyerekezo wari ufite mu muhanda cd guhagarara ku mpera z'uwo musozi hano tubanza kumenya iki turamenya ngo umuyobozi ugeze ahantu hazamuka ubundi agenda muri fitensi ya kangahe wagenderaga ahantu heza uri nko muri 3 enye muri 5 iyo ugeze ahantu hazamuka ugomba guhita ujya muri fitensi ntoya niyo mpamvu gisubiza ari umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko nyine fitensi ziragabanyuka ugomba kugenda muri fitensi ntoya iya mbere cyangwa iya kabiri ubwo rero igisubizo hano ni a 13 ni hehe byemewe kunyuranaho mu nzira y'icyerekezo kimwe a ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda b kunyuranaho ntibyemewe c ku gisate kiri iburyo bw'umuhanda gusa d ku gisate cy'ibumoso cyangwa cy'iburyo hano ni nk'aho batubwiye ngo kunyuranaho bibera he ubundi kunyuranaho bibera ibumoso ariko rero y'umuyobozi unyurwa agiye kugana iburyo y'umuyobozi unyurwaho agiye kugana ibumoso kunyuranaho bibera iburyo ariko hano bavuze ngo ni hehe byemewe kunyuranaho mu nzira y'icyerekezo kimwe ubundi igisubizo hano ni a ni ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda kunyuranaho igihe cyose bibera ibumoso ariko hano iyo uciye iburyo ntabwo munyuzeho mutambutseho kunyuranaho bibera ibumoso niyo ubundi bavuga ko umuyobozi wese ugenda mu muhanda agendera iburyo ubwo azagendera mu gisate cy'iburyo nyine
we nujya kumunyuraho wihuse wongere umuvuduko uzagendera mu gisata cy'ibumoso. Niyo mpamvu umuyobozi wese ugomba kugendera mu gisata cy'ibumoso mu nzira y'icyerekezo kimwe agomba kwihuta kurusha uw'iburyo. Yego, igisubizo hano ni A. Ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda, kuki abanyamaguru batemerewe kwambuka umuhanda mu ikoni cyangwa hafi y'imodoka ihagaze? A. Ingaruka ku bindi binyabiziga. B. Ingaruka ku bindi ku bandi bakoresha umuhanda. C. Abandi bayobozi b'ibinyabiziga baza bashobora kutabona abambuka umuhanda. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Iki kirumvikana. Ni ukuvuga ngo mwikoni cyangwa se imbere y'ikinyabiziga gihagaze, undi urimo uraturuka inyuma ntago azakubona kuri murambuka kubera ko cya kinyabiziga kizaba kigukingirije. Kandi nanone mwikoni ntago azaba kubona ko umuhanda urasa n'ugoramye n'ugoramanze ukuntu, ntago nabwo azaba kubona neza. Niyo mpamvu igisubizo hano ari C. Abandi bayobozi b'ibinyabiziga baza bashobora kutabona abambuka umuhanda. Igisubizo ni C. 15. Ugeze ahabereye impanuka yo mu muhanda bwa mbere ugasanga abakomeretse bikomeye, wakiriza icyarimwe amatara y'icyere y'ibyerekezo byombi, n'iki kindi ushobora gukora? A. Kumenya neza niba imbangukiragutabara yahamagawe. C. Guhagarika ibinyabiziga bindi no kubasaba ubufasha. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D nta isoko cy'ukuri kirimo. Aho icyo ukora ni iki? Iyo uhageze ucanemwe ndangakerekezo werekana ko habaye ikibazo, yewe na ukashyiramo n'ibindi bigaragaza ko habaye ibyawe. Ariko ikindi kintu ugomba kumenya, ugomba ngo kizemwe cyemwe y'ibyerekezo byombi, n'iki kindi ushobora gukora? Ikindi kintu wakora nukumenya neza niba imbangukiragutabara yahamagawe ukayihamagara, hanyuma ukamenyesha niyo mpanuka ugahamagara na polisi. Ariko hano harimo kumenya neza niba imbangukiragutabara yahamagawe. Igisubizo ni A. 16. Igihe imodoka iparitse ku nkengero z'umuhanda mu gihe cy'ijoro. Imodoka iparitse ku nkengero z'umuhanda igihe cy'ijoro wakora iki rero? A. Iravuga ngo hano akombona ntayihari. A. Iravuga iravuga ngo imodoka igomba kuba ifunze. B. Umuntu ufite uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga agomba kuba yicaye mu mwanya w'umuyobozi. C. Amatara yo guhagarara umwanya munini aguma yaka. D. Ibisubizo byose ni ukuri. A. Iravuga ngo imodoka igomba kuba ifunze. Yego, wayifunga. Wayifunga pe, nibyo. Ariko se nuyifunga abandi izindi ko zishobora kuzaza zikayigonga. B. Ngo umuntu ufite uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga agomba kuba yicaye mu mwanya w'umuyobozi. Yego, nabyo birashoboka, ariko se umuntu ufite uruhushya niwe muyobozi w'icyo kinyabiziga? Bishatse kuvuga ko hano buri muntu wese ufite uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga yaza akicara aho ngaho atari umuyobozi wacyo. C. Amatara yo guhagarara umwanya munini aguma yaka, ni ukuvuga ngo kubera ko ari ninjoro amatara aguma yaka, ugomba ko ibyo bindi byabaho ariko mbere na mbere wagombye kugumya gucana amatara kugira ngo abandi baze bakibona nyine ukiranga. Igisubizo ni C. 17. Ibice by'umuhanda ariko ubundi ni ibice by'imirongo byera bigari biteganye n'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri bisobanura. Hano nubwo bavuze umuhanda ariko ni ibice by'umurongo bigari byera. Ibice by'umurongo byera bigari. Hano banditse nabi ni ukwibeshya kabayeho nta kibazo. Bisobanura: A. Guhagarara ku kinyabiziga. B. Aho abanyamaguru bambukira. C. Guha ubushobozi ibinyabiziga. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Ibice by'umurongo byera bigari biteganye n'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri, wa murongo wo hagati ni ugabanya umuhanda mo kabiri. Ibindi rero bigari ni izi zebra crossing, bisobanura aho abanyamaguru bambukira. 18. Ni ubuhe buryo bwiza bwakurikizwa igihe hari umuntu
wakomerekeye mu mpanuka yo mu muhanda. A. Kumushyira ku nkengero z'umuhanda. B. Kutamukuramo keretse mu gihe hari ibyago byaterwa n'inkongi y'umuriro cyangwa akaba ashobora kugongwa n'ibindi binyabiziga no guhamagara ababishinzwe. B. Gusaba wakomeretse kunyeganyeza ibice by'umubiri kugira ngo umenye aho ibikomere bye bigarukira. D. Guhumuriza uwakomeretse ukamuha ibinyobwa bikonje. Hano rero ikintu wakora cya mbere ntago mukuramo pe, urabyirinda kuko impamvu kutamukuramo wabivuga nuko ubundi umuntu yakomeretse abantu benshi ntago hari igihe aza utaje kumukuramo ahubwo akaza aje kwishakira ibindi. Ariko nanone iyo hari impamvu y'inkongi cyangwa ibindi binyabiziga ubona byamugonga ugomba kumukuramo, icyo ngicyo cyo ni ngombwa. Igisubizo hano ni B. 19. Umuyobozi w'ikinyabiziga gihagarara yakwitondera iki mbere yuko yinjira mu nzira banyuramo bazengurutse? A. Ibinyabiziga biturutse inyuma, umuvuduko bifite n'uburyo bimwegereye. B. Ibinyabiziga biturutse ibumoso bwe n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. C. Ibinyabiziga biturutse iburyo n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. D. Ibinyabiziga biturutse imbere, umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. Hano rero umuyobozi ugiye kwinjira mu isangano, aho banyura bazengurutse undi mu isangano banyuramo bazengurutse, bivuze ngo ugiye kwinjiramo, kandi umuyobozi ugenda mu muhanda agendera iburyo, n'uwo ugiye kwinjira mu isangano yinjirira iburyo. Ubwo ibiturutse ibumoso bwe rero nibyo byamuha umwanya akabona kuryinjiramo, nibyo yitondera kubera ko ibyamuteza ibyago cyangwa ibyamwe mu mwanya ni ibiturutse ibumoso bwe. Igisubizo rero hano ni B. Yitondera ibinyabiziga biturutse ibumoso bwe n'umuvuduko bifite n'umwanya uri hagati ye nabyo. Icyanyuma, icya 20. Umuyobozi w'ikinyabiziga iyo agendera inyuma y'ikindi kinyabiziga akaba adateganya kukinyuraho yakora iki? A. Kuguma inyuma y'icyo kinyabiziga hagati mu muhanda. B. Kuguma inyuma y'icyo kinyabiziga kuguma inyuma yacyo kugira ngo yemerere ibindi binyabiziga gutambuka. C. Gutwarira inyuma ye umwegereye cyane kugira ngo ureke ibindi binyabiziga bibanyureho. D. Gutanga ibimenyetso ku bindi binyabiziga ko byabanyuraho. Hano rero twibaza iki? Nimba uri inyuma y'umuyobozi kandi noneho nta nubwo uteganya kumunyuramo, bivuze ngo mufite urugendo rumwe, wowe urashaka kugendera inyuma ye nta kindi, ntushaka kumunyuraho kandi ntushaka kuba n'ubwo bajya hagati kuko muri ku rugendo rumwe, ikintu ukora ni ukuguma inyuma ye. Wamara kuguma inyuma ye ukamenya ko atari mwe mugenda mu muhanda mwenyine, ukemerera abandi kubanyuraho, ukemerera ibindi binyabiziga gutambuka bikabatambukaho. Ubundi hano D niyo, ariko B niyo kurushaho. D ni ugutanga ibimenyetso ku bindi binyabiziga ko byabatambukaho. None se uzabitanga uhagaze kandi udashaka kumunyuraho kandi mugenda? Uzabitanga uzemerera abandi uri inyuma ye, uzaguma inyuma ye wemerera abandi kunyuraho. Igisubizo hano ni B. Ni ukuguma inyuma y'icyo kinyabiziga yemerere kugira ngo yemerere ibindi binyabiziga gutambuka. Igisubizo ni B. Hanyuma rero murakoze cyane, mwari kumwe na mwarimu JP nk'ibisanzwe, ubundi ni ubutaha, kandi Imana ijye igumye ibaha umugisha uko mubyiga. Ni ukuri ndabasabira Imana ijye ibafasha, ubundi mubifate mugende mubitsinde musange byajemo. Murakoze cyane.